Zaburi 90 umurongo wa 15 haranditse ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twaboneyemo ibyago. Kadusubiremo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twabonyemo ibyago. Yobu 5:18 nayo reka tuyisome. Yobu igice cya 5 umurongo wa 18 katuyafatanye. Uwiteka akomeze guhabwa icyubahiro. 5:18 kadusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko ariyo irema uruguma kandi akaba ariyo yomora, irakomeretsa kandi amaboko yayo niyo akiza. Reka dusubiremo. Kuko ariyo irema uruguma kandi akaba ariyo yomora, irakomeretsa kandi amaboko yayo niyo akiza. Reka dusoreze kuri muri Yesaya igice cya 43 umurongo wa 18 n'uwa 19. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ibya kera ntimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho. Dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Mwakire ijambo ry'Imana. Haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Imana ihabwa icyubahiro. Abo twabanye kuwa mbere nkomereje mu ijambo rivuga ngo Imana inyuranye ibihe. Imana ishimwe. Haleluya! Ubwo abo tutabanye kuwa mbere murakomereza, muratangirira ahangaha, ariko twebwe dukomereje ku Mana inyuranye ibihe. Imana ihabwa icyubahiro. Iri jambo numva ari ijambo rigari muri nje. Haleluya! Numva ari ijambo nabwiriza, ejo nkongera nkaribwiriza, ejo bundi nkongera nkaribwiriza, kandi buri munsi nkumva afite icyo navuga ku Mana inyuranya ibihe. Twebwe turi mu bihe byiza by'amasengesho. Haleluya! Kukidendezi turi mu bihe byiza by'amasengesho, turimo kwinginga Imana, turi ku gicaniro. Imana ihabwa icyubahiro. Kandi bimwe mu byo Imana igikora iyo twabaye imbere yayo harimo no kunyuranya ibihe no guhindura ibihe. Muri iri teraniro rero twasomye ijambo ry'Imana, amagambo y'Imana atandukanye. Hari ryo muri Zaburi ya 90:15, hari ryo muri Yobu 5:18, twasomye n'iryo muri Yesaya 43:18. Ayo magambo yose ntago kuri buri jambo tugenda tuyatinda tuyasobanura, ariko ngiye kuvuga uko Umwuka Wera ari bunshoboze. Imana ishimwe. Haleluya! Haleluya! Abanezerewe Imana muri ibi bihe by'amasengesho. Haleluya! Abiteguye ibihe bishya ku buzima bwabo. Haleluya! Abagifitiye Imana icyizere bashingiye ku byo yigeze gukora, bakaba bafite icyizere ko n'ibihari n'ibiriho n'ibizaza hari Imana izagira ikibikoraho. Mumfashe tuvugirize Imana impundu, duhereze Imana icyubahiro. Haleluya! Tunezererwe Imana yacu, kuko iyi Imana tuvuga ihindura ibihe, inyuranye ibihe. Ntabwo uyu munsi no muri ibi bihe ari ibishya tugiye kuyibonaho, ahubwo ni nka kwa kundi ushobora kuba warigeze kuyibona mu bundi buryo, ikongera ikakwiyereka nanone inyuze mu bundi buryo. Ntabwo ibyo igiye kudukorera ari ibishya mu bumana bwayo, ahubwo ibingibi nibyo yagiye ikora uhereye mu batubanjirije. Yagiye inyuranya ibihe, yagiye ihindura ibihe, yagiye irema ibishya bitigeze kumenyekana, kuko mu bumana bwayo no mu bushobozi bwayo ibingibi ni inzobere muri byo. Amen. Dawidi rero avuga ijambo ryiza, aravuga ngo twishimishe
ibyishimo bingana n'imyaka twaboneyemo ibyago. Haleluya. Yobu yungamo mu gitabo cya Yobu. Aya magambo ntabwo yavuzwe na Yobu, yavuzwe n'abari baje kumusura, ariko ni igitabo nyine cya Yobu. Aravuga ngo niyo irema uruguma. Amen. Ngo niyo ikomeretsa, ariko ntabwo irema uruguma gusa, nta nubwo ikomeretsa gusa, ahubwo n'amaboko yayo niyo maboko ajya abasha gukiza. Iyo rero Imana ije kunyuranya ibihe, haleluya, ijya yishimisha umuntu, haleluya, igafata iminsi y'imibabaro, igafata iminsi y'agahinda, igafata iminsi y'amarira, igafata iminsi y'igisuzuguriro, igafata iminsi y'impaka, yarangiza ikayivunjamo, haleluya, ibiruta kuri imyaka y'umubabaro, ibiruta kuri imyaka y'agahinda, ibiruta kuri imyaka y'igisuzuguriro. Ijuru ryonyine rijya rifata ibyo bihe byose, ryarangiza rikabivunjamo imyaka y'ibyishimo bisaze. Haleluya. Nawe Imana igiye kukwishimisha ibyishimo biruta ndetse n'imyaka wagiriyemo imibabaro. Imana igiye kukwishimisha ibirenze kure, haleluya, ibiruta kure ibihe byawe by'umubabaro, kubera yuko, haleluya, imibabaro, agahinda, igisuzuguriro, uburwayi, amakuba ifite imbaraga zo kubivunjamo ibihe byiza. Imana igiye kukuvunjira, Imana igiye kukuguranira muri aya mezi, Imana igiye kukuguranira. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo yewe uhungabanywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurize, amabuye yawe nzayashingaho ya sipi. Imana ihabwa icyubahiro. Impaturo zawe, haleluya, nzazishimangiza safiro. Imana ihabwa icyubahiro. Yewe ufite igikombe cy'ibidandabirana mu biganza byawe, Imana igiye kukwaka igikombe cy'ibishaririye, nirangiza iguhereza igikombe cy'ibiryohereye. Mu yandi magambo, igiye kukwambura mu biganza byawe cyangwa ubuzima bwawe, igiye kubukuraho ibishaririye, nirangiza ikuremere ibihe byiza by'umunezero. Ntabwo dufite umwanya muremure ngo turirimbe ubundi tuvuge Imana inyuranye ibihe, ariko muri iyi ngingo, kuri uyu munsi w'icyumweru, ngiye kuvuga Imana inyuranye ibihe. Imana ishobora kunyuranya ibihe igakora ibintu bitandukanye. Uyu munsi ngiye kuvuga Imana itanga andi mahirwe. Haleluya. Ngiye kuvuga Imana itanga andi mahirwe. Iyo inyuranyije ibihe ishobora gutanga andi mahirwe. Imana ishimwe. Abarayandi mahirwe. Haleluya. Ibihe binyuranyije. Imana ishimwe. Abarayandi mahirwe. Haleluya. Burya nta bihe bizahoraho. Amen. Mwene data niyo uzagera kure, hahandi abantu bavuga ngo byararangiye, nta bihe Imana itahindura. Nta kure cyane Imana itagukura. Haleluya. Nta hasi cyane ijuru ritagukura. Nta marira Imana ishimwe. ahanagura. Haleluya. Niyo warira ukaryamana amarira, ukiyorosa amarira, ukambara amarira, iyo Imana iremye ibihe bishya, iyo Imana izanye ibihe bishya ku buzima bwawe, mwene data, ya marira yose, ka gahinda kose, ya mibabaro yose irarangira, ukajya wibaza niba ari wowe wigeze kurira. Birarangira
gusonza birarangira ukajya wibaza niba ari wowe wigeze kwimuka inshuro 3 mu mezi 5. Haleluya, haleluya. Agahinda Imana itakiza, Imana ishimwe, itavura. niyo mpamvu mucyo wera yuzuye umwuka wera. Hari amateka ya mucyo wera yagiye yivugira, ntabwo ari twebwe tugiye kuyasubiramo, ariko burya aho yadukuye niho hadutera kuyivuga gutya. Hereza Imana icyubahiro. Ibyo yadukoreye nibyo bidutera kuyihamya gutya. Imirimo yayo n'ibitangaza byayo nibyo bidutera kuyikunda. Haleluya. Atari uko ari twe twabanje kuyikunda, ahubwo niyo yabanje kudukunda. Haleluya. Nubona umuntu ayivuga kuriya yivuga, ujye umenya ko afite impamvu zituma ayivuga kuriya. Nubona umuntu ayihimbaza kuriya, ujye umenya ko afite impamvu zituma ayihimbaza kuriya. Nubona umuntu ayivuga neza kuriya, umenye ko hari ikibimutera kuba yayivuga gutya, kuko ibyo tuyivuga si ibihimbano. Haleluya. Ibyo tuyivuga si ibihimbano, nibyo yakoze. Haleluya. Hari ijambo tutari busome, amateka tutari busoma, ariko tugiye kwifashisha. Umuntu witwa mu gitabo cya Rusi, uze gusoma nushaka kwera ku gice cya mbere usoze. Imana irema andi mahirwe iyinyuranyije ibihe. Harimo amateka y'umugabo witwaga Elimeleki n'umugore witwaga Nawomi. Bari batuye mu gihugu cy'Ubuyuda, bari bafite abana 2. Inzara iratera, bava i Buyuda bajya i Mowabu. Imana ishimwe. Bageze i Mowabu, abo bahungu 2 ba Nawomi na Elimeleki bashaka abagore. Umwe yitwaga Rusi, undi yitwaga Orupa. Amen. Ngo noneho bahamaze iminsi, Elimeleki arapfa. Bagiye bahunze inzara, ariko ageze i Mowabu arapfa kandi ntiyishwe n'inzara. Ngo muri ako kanya hashize iminsi, abana be 2 nabo barapfa. Ngo noneho Nawomi ngo abyitegereze, abaririza amakuru y'iwabo, yumva ko Imana yahatanze ihumure, yumva ko inzara yarangiye. Aravuga ngo reka ngende nsubire mu gihugu cy'iwacu. Abakazana be ntibigeze babyarana n'abana be. Arababwira ati yewe Rusi na Orupa, dore ndi mu nzira isubira iwacu i Buyuda. Mwarakoze kugirira neza abanyakwigendera, nanjye mwangiriye neza. Nimwisubire mu miryango yanyu, mugende mubone uburuhukiro mu bagabo banyu, ko bari bakiri bato. Yarabwiye ati wenda muzashaka abagabo, njyewe ndashaje, niyo narara nshatse umugabo nkabyara, ntago mwategereza abana nzabyara ngo bazaba abagabo banyu. Arababohora. Ariko Rusi ngo abyitegereze, aravuga ngo sinsubirayo. Amubwira ijambo rikomeye, aramubwira ngo winyingingira kugusiga, aho uzajya niho nzajya. Imana yawe niyo izaba Imana yanjye, aho uzagwa niho nzagwa, bazahampambi. Haleluya. Ngo barahagurukana barajyana. Ntandi mahirwe Rusi yatekerezaga ko yabona kuri Nawomi. Ariko yaraza amakuru y'Imana ya Isirayeli itandukanye n'Imana z'i Mowabu. Duhereze Imana icyubahiro. Kugira ngo nta bandi bana yarami. Amen. Yaramubwiye ati ko nta bana mfite, se wakwigendeye nakubundi muga sinzakurenganya, avuga ati oya naho uzagwa zarara niho nzara. Imana ishimwe. Haleluya. Rusi yari afite udusugisigi tw'amakuru y'Imana y'Iyudaya. Imana ishimwe yo mu Buyuda. Haleluya. Yarazi ko Imana ya Nawomi ari Imana yo mu ijuru, yaremye ijuru n'isi. Aravuga ngo Imana z'iwacu ni nyinshi, kandi Imana z'iwacu zifite amaboko ntizikora. Yaravuze tukemeze ko se nzamugirira umugisha. Imana ishimwe. Amen. Yarazi Imana ya Nawomi. Haleluya. Haleluya. Yego. Haleluya. Ujye ugerageza wowe matana n'umunyamugisha.
nubwo nta kintu yamubonagaho kubera ibihe bari barimo bombi, ariko yari afite amakuru ko Imana Nawomi yizera ari Imana yo mu ijuru, atari za mana banika ngo banuririze, ari Imana y'ukuri, ari Imana nyamana y'ukuri. amen. Aramukurikira ngo batungutse mu mudugudu, haleluya, ngo baravuga ngo uriya se ni Nawomi. Iri jambo narisomye bundi bushya, buri wese yaramubonye amwibazaho, kubera yuko ari uko Nawomi bari bamuzi, ariko uko yagiye n'uko yagarutse ni ibintu bitandukanye. Ngo arangije arababwira ngo muramenye, ntimuzongere kunyita Nawomi ukundi, ahubwo munyite Mara, kuko Uwiteka yampaye ibishaririye, ubuzima bushaririye. haleluya. Yani Nawomi si yanitse kuri, Baramubonye baratangara, abana baratangara, ababyeyi baratangara, abasore bari bamuzi kera. ariko nyuma y'ibyo Haleluya, atari ibyiringiro. haleluya. Naje kukubwira Imana ihindura ibihe, Imana inyuranye ibihe. Mwene data, nta hantu kure Imana itagukura, nta bihe bikomeye Imana itahindura. Birashoboka ko n'abantu bakureba bakakurebera mu ndorerwamo y'ibihe uhagazemo, bakabona nta byiringiro by'ejo hazaza hawe bihari, ariko kuko Imana inyuranye ibihe, aho batabona ibyiringiro by'ejo hazaza, niwe Imana iremye ibyiringiro by'ejo hazaza. Aho abantu badaha amahirwe yandi, niho Imana itanze andi mahirwe, haleluya. Ngo yiberaho mukazana bakajya ajya guhumba, ayo makuru murayazi. Ngo ariko umunsi umwe, umunsi umwe Ushobora guhindura amateka, umunsi umwe, yego, umunsi umwe, ukwezi kumwe, yego, umwaka umwe, icyumweru kimwe, isaha imwe, yahindura ibimaze imyaka 15. Umunsi umwe wagusubiza icyubahiro wahoranye, ndetse kikanarushaho. Umunsi umwe wavuguruza, ijambo rimwe gusa ryahindura ubuzima bwawe. uhereza Imana icyubahiro. Yego, Umunsi umwe, yego, haleluya. Umwuka w'Imana arambwira ngo hari umwaka ugiye gutandukana n'indi myaka ku buzima bwawe. Umwuka w'Imana arambwira ngo hari ukwezi kugiye gutandukana n'andi mezi y'ubuzima bwawe. Imana irambwira ngo hari icyumweru kizatandukana n'ibindi byumweru by'ubuzima bwawe. Umwuka w'Imana arambwira ngo hari umunsi uzatandukana n'indi minsi y'ubuzima bwawe. Umwuka w'Imana arambwira ngo hari isaha izatandukana n'andi masaha y'ubuzima bwawe. Haleluya. Ngo Nawomi nk'umuntu mukuru, Rusi akajya amubwira ukuntu yagiye guhumba, ngo bageze yari igihe cy'isarura, ngo akajya ajya guhumba, wari umuco nyine, akagenda agahumba, akazana ibisigarizwa. Guhumba mu Kinyarwanda murabizi, kwa kundi basarura twa tuntu twagiye dusigara, bakagenda baturundanya. Inshuro ya mbere arahumba, ya kabiri ngo arangira bwa atari ku bundi uri guhumba mu mirima yandi. Aramubwira ngo numvisha abaja bavuga ngo ni umuntu witwa Bowazi. Haleluya. Aramubwira ati uwo muntu ndamuzi, ni umucunguzi wacu wa bugufi. Hari umuco nyine w'abacunguzi, iyo umuntu yagiraga ibyago nyine akabura umutware mu miryango, hari abantu ba bugufi nyine bashoboraga kuzungura cyangwa kugushaka uwo mugore wabaga warasigaye. Nawo aramubwira ngo mwana wanjye reka nkugire inama, iyi Imana inyuranyije ibihe iguha andi mahirwe. Haleluya. Kandi muri iri teraniro hari abantu benshi Imana ihaye andi mahirwe mu bintu bitandukanye, mu bintu bitandukanye Imana itanze andi mahirwe. Haleluya. Ngo noneho Rusi
Munyirabukwe amugira inama tuzagende bamaze kurya no kunywa wiryamire ku birenge bye nakanguka umubwira umwibwire yaramuzi umusobanubwe kushaka ko akubera umucunguzi. Niko byagenze mu gicuku Bowazi nyina amaze kurya no kunywa araryama. Amaze kuryama Rusi araza muryama ku birenge nkuko nyirabukwe yari yamugiriye inama wari umuco. Ariko ngo mu gitondo kare kare yibambuye aramubwira ati ese ni wowe Rusi umuja? Ibyo wagiriye nyoko bukwe ndabizi, nibyo wagiriye umuryango turabizi. Ineza werekanye none iruti ya mbere. Urumva ukuntu Imana yari itangiye kumuha andi mahirwe. Haleluya. Bowazi niryo jambo yabwiye ngo ineza werekanye none irusha iyo wagize bwa mbere. Imana ishimwe. Mu yandi magambo atangirira kugirira umugisha atatekerezaga ko yagirira umugisha. Ngo Bowazi arangije avuga ati genda buke ibyawe biraza gusobanuka. Nakubwiye ngo hari isaha imwe igiye guhindura amasaha y'ubuzima bwawe bwose. Hari umunsi umwe, haleluya, ibyo warebaga ibirori ugiye kubireba mu buryo bugusobanutse. Hari umunsi umwe ibyo wakabakabaga ukayoberwa ibyari byo ugiye gusobanukirwa ibyari byo. Haleluya. Hari umunsi umwe ibyari mu urujijo rugiye gukurwaho warangiza ugasobanukirwa ibyari byo. Ngo arangije ku manywa bateranya nyine inama iraterana mudugudu. Bowazi aravuga ati umuntu wacungura. Hari undi mucunguzi umwe wari hejuru ya Bowazi. Uwo mucunguzi yanga nyine gucungura Rusi. Bowazi ngo arangije nyine aramucungura umucunguzi we aba umucunguzi wa Rusi. Mu yandi magambo aba umugabo wa Rusi. Uzi ko yari yarapushije umugabo aba umugabo we. Noneho ijambo nashatse ko tuvugana, haleluya, ngo amaze gushaka ngo Imana imugirira neza imuha umugisha. Ngo asama inda. Umenye yuko wa mugabo wa mbere nta kintu yari yamusigiye. Asama inda ngo abyara umwana. Haleluya. Ngo abyaye umwana amwita Obedi. Iryo zina yaryiswe n'abagore bari hafi ya nyirabukwe. Ngo afata wa mwana, haleluya, ngo aramujyana ngo amushyira mu gituza cya Nawomi. Nawomi wapushije umugabo, Nawomi wapushije abana. Imana imuhaye andi mahirwe, haleluya, imuhereye umugisha kuri Rusi wamatanye nawe. Nawomi afata umwana Obedi ngo amushyira mu gituza cye aba umurezi we. Amen. Ngo abandi babyeyi, haleluya, ngo baramubwira ngo yewe uhiriwe we, yewe munyamugisha. Kandi abo ngabo n'abandi bavuze cya gihagarutse baturiya ni Nawomi. Amen. Noneho bamuhaye umwana umwuzukuru. Nuzi ko ari umwuzukuru, ni umwuzukuru we. Amuryamishije mu gituza. Agahinda kagize gute? Karashira. Rusi wapfaka yatagira n'umwana. Agahinda kagira gute? Imana ikuremeye andi mahirwe. Imana ikuremeye andi mahirwe. Obedi niwe wabyaye Yesayi. Yesayi niwe wabyaye Dawidi. Haleluya. Kubwo kwihangana kwa Rusi, kubwo komatana n'umunyamugisha n'umuntu ufite Imana, Imana nyamana y'ibimenyetso n'ibitangaza, Rusi arongera arashatse arabyaye. Nawomi arongera akikiye mu gituza cye. Abana bamuvuye mu biganza, Imana imusubije undi mwana mu biganza bye. Umutima we womorwa ibikomere. Twasomye ijambo ry'Imana muri Yobu rivuga ngo niyo irema uruguma. Haleluya. Niyo irema uruguma, niyo ikomeretsa, ngo ariko amaboko yayo niyo akiza. Imana ihabwa icyubahiro. Muri iri teraniro ry'iki cyumweru naje kubwira abantu basohoreweho n'ibihe bikomeye babimazemo igihe. Naje kubabwira ngo nyuma y'ibyabaye, nyuma y'ibyavuzwe, nyuma y'ibyagaragaje, hari ikindi gitandukanye n'ibyo babonye. Hari ikindi bagiye kuvuga gitandukanye n'ibyavuzwe mbere. Kubera yuko iyi Imana ije
irusha ibya mbere agaciro, iyo igusubije andi mahirwe. Haleluya! umugisha wa nyuma uza wikubye uwa mbere inshuro ngewe ntamenya. iyo watakaje abantu, Imana ikugarutseho ije kunyuranya ibihe, ijya iguha abantu bazima. Imana ibahaye abantu bazima, ntabwo muzicuza bagiye. Imana ibaremeye abantu bazima. abo bantu bazima Imana ibaremeye bagiye kubabera amaboko. abo bantu bazima Imana ibaremeye ni abantu bagiye kubabwira amagambo mutigeze mubwirwa mwumva. Imana ibaremeye inshuti nshya. Imana ibaremeye ingo zanyu abantu basha b'umugisha, batandukanye n'abandi babashungeraga, batandukanye n'abandi haleluya bari ingenza. Rero nubwo warize ukavuga ngo Mana ko nsigaye njyenyine, Imana yagira ngo mu gihe gisa nk'iki ikuremera abandi bantu bazima. ntacyo wahombye kubagiye, bagize umumaro mu gihe cyabo. ariko Imana amahirwe iguhaye Yonatani utandukanye na Sawuli. Imana iguhaye Yonatani akakubwira ikigeragezo cyawe akacyongeza, akagishyiramo umunyu n'isukari. haleluya! Sawuli yakwibutsaga yuko uriho amavuta ariko atazagira icyo amara. haleluya! amavuta atazagira icyo amara. ariko Yonatani yarahageze, arangije abwira Dawidi ijambo rikomeye, aramubwira ngo nubwo bimeze gutyo, haleluya, ndabizi uzaba umwami. kandi se yari iki? ise yari Sawuli, yari umwami. ariko aramubwira ngo kuko hari iki kuriho, icyo Imana yakuvuzeho kizasohora. amaboko ya data ntazagushyikira. haleluya! ariko Sawuli iteka ryose Dawidi iyo yacurangaga yirukana abazimu bamurimo, yafataga inkota agashaka kuyimutera, ariko amaboko y'Imana agatuma ayo macumu atagera kuri Dawidi. igihe kiragera Imana imuha Yonatani, amubwira amagambo atigeze yumva na Sawuli. haleluya! aramubwira ngo uzaba umwami. naje kukubwira ngo icyo Imana yakuvuzeho kizasohora. haleluya! naje kukubwira ko icyo abantu batakubonamo Imana yakikubonyemo. naje kukubwira ko amahirwe isi itaguha Imana yaguhaye. haleluya! oya, naje kukubwira ko amateka yawe n'ibyo wanyuzemo ari ubuhamya gusa, ntabwo ari urubanza rwamaze gucibwa, ahubwo ni Imana yabikunyujijemo kugira ngo ikuremere ubuhamya. haleluya! abakubwira ko ibyo unyuramo n'ibyo wanyuzemo ari ibyaha byawe, naje kukubwira ko atari ibyaha byawe, ahubwo ari ubuhamya Imana yakunyujije. abakubwira ngo umugabo yagutaye kuko utagira ubwenge, naje kukubwira ko ubwenge ubufite, ahubwo Imana yo mu ijuru yabikucishijemo kugira ngo ikuremere ubuhamya. abakubwira ngo warahombye, n'ubundi mu mutwe wawe twari tubizi, mu mutwe wawe twari tubizi ko ntacyo uzageraho. naje kubwira ko ibyo waciyemo, ibyo bihombo bwari ubuhamya. haleluya! abakubwiye ngo abana bawe babaye kurera kuko utazi kurera, ntabwo ari uko utazi kurera, naje kukubwira ko bwari ubuhamya. haleluya! naje kukubwira amagambo atandukanye n'ayo wabwiwe. ntacyo azaba muriya, uriya ntacyo azageraho, uriya urugo rwe byararangiye, ijambo rya nyuma rifitwe n'unyuranye ibihe. kandi unyuranye ibihe yantumye arambwira nkubwire ngo ntabwo ubuzima urimo mukobwa ari icyaha cyawe. oya, ntabwo ari uko ngo wazengurutse ngo uriya muramuzi, ntabwo dukeneye kumumenya. uriya mwirirwa muhanurira urugo muramuzi, ibyo ngewe si bindeba. Imana yavuze ko izatanga andi mahirwe, niyo mpamvu tugihanura ubukwe, niyo mpamvu tugihanura urugo. aya amateka atambutse ibyo biratureba, ntabwo bitureba. haleluya! uriya muhanurira urubyaro muramuzi ko yakuyemo 5, nashaka ko yakuyemo 10. Imana yavuze urubyaro. haleluya! uriya muhanurira gukora umugisha muramuzi ko uriya yahombye, yayanywereye agahomba. none mwebwe ku kidendezi muri kubanga Imana imuhaye umugisha uruta uwa mbere. tanga andi mahirwe, Imana itanze andi mahirwe. haleluya! uriya muramuzi ko yize bikanga, iwaba minaribare bakayitanga bikanga, kaminuza akayicikirizamo 2 agasusupanda. none muri kumubwira Imana itanga andi mahirwe kandi igakora icyo ishaka. urinde wo kuvuguruza imvugo y'Imana, urinde
guhinyuza imvugo y'umuremyi wawe. wo guhinyuza Imana urinde, ariko wo kuvuguruza Imana urinde, wo kudisikita nayo urinde, wo kugira inama Imana mu mikorere yacu. Yaguze umugisha ku muntu ntago wavuga umuvumo. Urinde wo kubarira umuntu imyaka ngo nukuze indwara ye. Urinde kwiyaremye amagufwa, yaremye inyama, ariyo yaremye ijuru n'isi. Urinde yo kubarira umuntu imyaka asigaje bitewe nuko umureba. Dore ngiye kubateraho imitsi, mbashyireho inyama, batwikiriza uruhu, mbashyire mu mwuka mwubeho. Urinde wowe, urinde. Nibivuze ngo ngiye kubaka ibyasenyutse no kwagura ihema rya Yakobo ryagu, urinde wo kuvuga ngo byararangiye. Acira andi mahirwe. Iby'imyaka yamujyanye wowe urusha Imana kubara imyaka. mu maso yawe byararangiye, ariko mu maso y'Imana ntabwo byarangiye. Urusha Imana kubarira umuntu imyaka. Imyaka mfite ugira ngo Imana ntiyizi. Amen. Imyaka uyu nguyu afite Imana ntiyizi. Yiri kumubwira ngo ngiye kukugirira neza mwana wanjye, nguhaye andi mahirwe, nguhaye urugo. Iby'imyaka ibivuga itabizi, ariko ubundi hubaka imyaka cyangwa hubaka umuntu. Haleluya. Imana ibahaye andi mahirwe bene da. Herereza Imana icyubahiro umuntu turi kurebana hari inyuma tavuze. Acira andi mahirwe. Amen. Bamama bakuru mwacira andi mahirwe, ariko bapapa bakuru mwacira andi mahirwe. Nta myaka yo guhirwa ku Mana ibaho, nta myaka yo guhirwa ku Mana ibaho. Yagusanga ufite imyaka 90, yarangiza ikakubwira ijambo utigeze wumva, ikakubwira ngo nguhinduye umugisha kandi nguhaye umugisha. Ikabikubwira mu myaka 90, kandi bazi ko ngo iyo umuntu ageje imyaka 40 ngo ntabyo yagezeho, ngo mu isi nyiri turimo ngo biba byararangiye. Ibyo nibyo mu isi yewe, Umenye ko ari ibyo mu isi. 40 Mu masengesho ninyurane, biranyuranye. Mu masengesho ni le contraire. Imana ishimwe. Mu masengesho ni ikinyuranyo. Bya bindi bavuga ngo ntibishoboka mu isi, mu masengesho Imana iravuga ngo birashoboka. Bya bindi bavuga ngo byararangiye mu isi, mu masengesho baravuga ngo birashoboka. Haleluya. Handi bavuga ngo ntibizashoboka, mu masengesho birashoboka. Umwuka w'Imana. ubundi mu masengesho ni ikinyuranyo cy'iby'isi. Amen. Rero umuntu ntacyo ari cyo cyo kuvuguruza imvugo y'Imana. Icyo Imana yavuganye nawe kigiye kuguhindurira ibihe. Umwuka w'Imana arambwa ngo ibya kera mwe kubyitaho. Amen. Hari abantu bicara akamara amasaha 10 ari gutekereza ahe hashize. Nabwiye abantu ngo icyo uzaba cyo ejo gipfunyitse mu cy'Imana yavuganye nawe. Mamerive risubiremo kuko ni wowe ukubwiriza. Icyo uzaba cyo gipfunyitse mu cy'Imana yakuvuzeho cyane. Icyo uzaba cyo mu kwa 11 gipfunyitse gikavarinze. Haleluya. Kibitse gihishe kirindiwe. Haleluya. Mu cy'Imana yakuvuzeho, Imana nihabwa icyubahiro. Kandi umenye neza ko Imana yakuvuzeho hari abatakizi, hari n'abatacyemera, ariko kibitse, kirabitse. Ntago kiri gutya, ntago cyandaritse. Haleluya. Ntago cyandaritse, kirabitse. Haleluya. kiri mu ibanga, igihe nikigera Imana izagishyira ku mugaragaro. Niyo mpamvu Imana inyuranyije ibihe. Amen. Imana ikuremeye andi mahirwe anyuranye n'ibikomere wagize, anyuranye n'ibikomere watewe, binyuranye n'ibyo waba warishizemo nawe ubwawe. Haleluya. Ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi, iguhaye andi mahirwe. Amen. Warakomerekejwe, warababajwe, ufite uruguma, ariko warasuzuguwe. Amen. Warateragawe, ariko Amen. andi mahirwe.
akira andi mahirwe ku buzima bwawe, akira ibinyuranye n'ibyo wari uhagazemo, akira umunsi niba azaba ari kuwa mbere simbizi, none se umunsi uzabyariraho umwana wawe, uwo munsi uzaba usa n'indi minsi yatambutse, uwo munsi se uzawibagirwa, umunsi se bagiye kuguhera letre cyangwa email ya promotion, uwo munsi urumva uzaba usa n'indi minsi umazemo iminsi, ariko umunsi uzajya muri civile, haleluya, ukarambura amaboko ku idarapo ugasezerana, uwo munsi urumva atazaba ari umunsi utandukanye n'iyindi minsi, umunsi uzazinga, haleluya, ugahamagara za fuso, ugapakiramo ibyawe byose ugiye kwimukira mu nzu Imana yaguhaye, uwo munsi uzaba usa n'iyindi minsi. Fuso iparitse hanze, amen, bari kuyipakira fuso, haleluya. Umunsi iduka ryawe uzarifunguriraho ku mugaragaro, amen, uwo munsi ugafungura iduka, uwo munsi uzawibagirwa, haleluya. Imana ituremeye iminsi tutazibagirwa, Imana ituremeye amezi tutazibagirwa, Imana ituremeye amasaha tutazibagirwa, haleluya. Iyo minsi izitwa iminsi y'urwibutso, iyo minsi Imana irayikuremeye. Akira andi mahirwe, ibya kera ntimubyibuke, ibyashize mwe kubyitaho, kuko Imana ibaremeye ibisha, kandi ibyo bisha Imana ibaremeye bikaba bigiye kwamamara. Mwakira ibihe bisha, Imana inyuranye ibihe, Imana igiye kubishimisha, ibyishimo biruta iminsi mwaboneyemo ibyago n'amakuba. Akira ibihe byiza, ibihe by'ibitwenge bitandukanye n'ibihe by'amarira, akira ibihe by'icyubahiro bitandukanye n'ibihe by'igisuzuguriro, akira ibihe byo kunezererwa bitandukanye n'ibihe by'agahinda. Ibyo byose biremwe n'iyaremye ijuru n'isi, haleluya. Niyitegeka, niyinyuranye iminsi, niyo yimura abami ikimika abandi, iyo niyo ibikoze. Si imbaraga zacu, si imbaraga z'abakomeye, si ubwenge bwacu, ahubwo ibikoze nk'uko yabigambiriye, kuko ijambo ryayo muri Yesaya 14:24 ryarambwe ngo Uwiteka ararahiye ngo ni ukuri uko nabitekereje niko bizasohora, kandi uko nabigambiriye niko bizaba. Mwakira ibimenyetso by'andi mahirwe uhereye none, mubirebesha amaso yanyu, imitima yanyu ibinezererwe, maze ibirenge byanyu bikandagire ku misozi Imana yababwiye. Mwuka wera akomeze abahishurire biruta ibyo navuze, kandi mukomeze munezerwe, kuko iminsi y'ubwirabure Imana yishyizeho iherezo. Amen.